Aha nawe ibintu hatangiye ntibikira. Iki? Ubwo wamuhaye uburere cyangwa ni nk'ubwo muri bote sha? Uburere nawe umuhaye mbwuzuza mwamini. Umva, uburere nakangana. Ahubwo se none ibintu hatangiye ntibikira. Ahubwo wowe twari umugeni sha, twari umugeni rero. Mwara namushaka. Abahungu b'iyi minsi ntari gukora, ndabizi. Aragusoza kabiri, yamara kukuraba mu ntege ngo takagihataha iwanjye ngo ujye gushaka abafite nyashiba. Umva rero, niba ari uko bizagenda tuzahangana. Oya muzehe, umwana wawe nzamufata neza rwose, nzamufata neza, nzamuha uburere nk'ubwo wamuhaye. Rero uzabwuzuza isafuriya. Umva, nzanarenzaho mpfundikiye. Uko biri kose ngomba kumuha uburere bukwiye. Emera sha, emera bakujyane. Ahubwo mwumvishe niba remera tugire turebe uko tugira. Gira gira. Ubwo burega ari kuguha kugira ngo njyewe ungurishirize ku mafaranga y'uburyoga y'ubucupa wirirwa uri kunywa. Inzoga sinone iby'imiryango bizana, tunyumvira ibyazanye by'inzoga. Oya muzehe, n'ubundi reka dusanzwe turi inshuti cyane. Turi inshuti. Turi inshuti cyane. Uzazana udufaranga bibye ku bantu ngo baye kwiyemera ngo ni abakire, kandi ari abajura bo mu mihanda, abandi bacika amakofi baciye cy'uruntu mu mashakoshi. Apfa kuguhaye azi no kugakubita neza. Ewana, umva, urahita umwemera byatari. Arabishoboye, ntabwo ari abandi. Ntabwo ariho babandi. Tugende nemeye. Oh, rero mata ubwo muzehe kambe ubwo ni Papa. Ni gahunda, ni hahandi tuzahurira. Nta ribi, upfa kumufata neza. Ubwo na Papa, ka ndagiye. gacupa. Ubu mwana ishyigikiye ararumira, ararumira, dupfa kohoha. Wowe nagufate nawe uzambwire. Dupfa kohoha. Amafaranga yariye.